bakina abagendera ku mitumba abasimbuka amafarashi nge ndibaza ni kubera iki umupira urangira abafana bakarwana kandi batakina eh nicyo gikundo FC urayibona iriya kipe ikunzwe cyane hano mu Rwanda ndetse byarenze n'amahanga aribyo byasisikaye no ku munwa w'abaturage b'u Rwanda aribyo ariyo kipe itagishije mu Rwanda ariyo kukinoneho abakinnyi babana mu rugo mu gitanda bakararana mu kindi kipe bakararana bavana mu kaniba ndongera ndibaza kuki mukubita rubi igikundo yawe FC gikundo FC urayibona iriya kipe ikunzwe cyane hano mu Rwanda ndetse byarenze n'amahanga aribyo byasisikaye no ku munwa w'abaturage b'u Rwanda aribyo ariyo kipe itagishije mu Rwanda je ndanjya mbyumva kandi zikuru mfana wawe ikomeye cyane cya danje ikomeye karifa bite je njya numva ko uri mfana wa APR ikomeye ikipe ikomeye cyane kandi cye APR byo irakomeye Petro na Yohana mu Rwanda kandi turanayikunda ariko nawe urayikunda cyane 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 nonese ko naje kwegeranya kwegera gukora icyajyanye kijye gitandukanye nasanze APR na Rayon Sports ngo mukunda kugenda mugira utuntu tw'amakimbirane n'ikini koko nibyo Karifu Enoke cha ibyo bavuga byo ni ukuri hagenda haza amakimbirane yato na hato ariko nyine ugasanga ni ibintu by'abafana ariko se ubundi uretse iryo zina nari ndugira Njye banyita Nikora nibikora ariko agahina ni Nikora na Videre. Eh nibikora. Njye nkunda kukwita ka kazi na ka kavyinira ko mu giturage ari hasi wanyu muri za tari inyota na za bijyoko. Ah oya. Nikora mani birabaye. Aho ngaho njye niwe nkuzi cyere kiri umusore. Ah cha cyera se sha. So nkuko mwaka mu byumva twebwe twagejeje gukora icyajyanye ku makipe yagiye atandukanye twifashishije n'abasaza bagiye bafite uburambe ku ma mu mikino y'u Rwanda kuko twebwe murabibona turabana bakiri bato ntabwo tuzi iby'umupira w'u Rwanda uko wamye ugenda niyo mpamvu twegera umusaza mukuru cyane kandi twubaha nibwo yaje kuduha ikiganiro muze egera imbere gato ndi inararibonye bakwita inata bose bajya bakina abagendera ku mitumba abasimbuka amafarashi nge ndibaza ni ukubera iki umupira urangira abafana bakarwana kandi batakina nicyo gikundo cya Rayon Sports twari turiho kukinoneho abakinnyi babana mu rugo mu gitanda bakararana mu kindi kipe bakararana bavana mu kaniba ndongera ndibaza kuki mukubita rubiti arbitre kandi nta kipe afana nta n'ikipe ari gufana arbitre agomba yiruka agatumba ikintu kubera iki kibazo ubu ndibaza arbitre cy'abazana kandi nta kipe afana je rero nicyo cyangwa kubwira abanyarwanda kandi nicyo cyatumye twitabaza inzobere none ndibaza ni kuki bafata uruhu bakarushyiramo umwuka uruhu ruri ari uruhu bagashyira umwuka none bakarushyira hasi bagatera amashuti mukavuza induru uruhu rurimo umwuka abantu rurateranye mubuze induru mutamaze nk'inararibonye ntabwo niko byagakwiyeumupira w'amaguru ntabwo ari intambara football c'est pas la guerre nukwishimiye harya uwo mugari ni uwabaye muze ni abantu ba Congo Brazzaville football c'est pas la guerre ntabwo ari intambara gufata uruhu ukarushyiraho umwuka ukarutera hejuru kabisa ntibizongere ukunda ikipe ntabwo yakwiyahura ngo akubite mugenzi we ndishimye ndira naribonye ariko umutipe yateye penaliti nyuma bigaragara nabi Rayon Sports na APR ntago football ntabwo yaje kuba intambara hano mu gihugu cy'u Rwanda kabisa kubaka umupira w'u Rwanda ahubwo ugatera imbere nkawe Karifa nk'umufana wa APR ukomeye cyane nicyo wasaba minisitiri w'umuco na siporo hano mu Rwanda minisitiri ikintu namusaba ni ukuzana ibindi bibuga bihambaye hagati mu ntara hirya no hino abana batoya akagenda azamura n'abana bakiri batoya impano zikiri hasi apana arahishi ugahera hasi hari abana babyumva kabisa so nongeye gusima umuntu wese wakoze subscribe agakulike then like comment kuri 11 media cyangwa se umwari comedian so murakoze hasta la vista isula